ati nimwumve banyarwanda, ati nduwiteka, ati dore umweyo wanjye uje gukubura inkozi z'ibibi, ati nababigize akamenyero nduwiteka, ati hari abo nciye rwose, ati ndi nyiribihe, ati dore nimungarukire, ati nzabagirira ibambe n'imbabazi nduwiteka, ati kandi yemwe, ati Imana iri kuvugana nanjye ngo mvuge ngo ibihe biraje. Ntumbaze ngo ibihe ni ibihe, ati ndi Imana yifuhe, ati yemwe, ati sinzihanganira, ati ibyo muri gukorera muri uru Rwanda nduwiteka, ati dore hari abo nje guca ku ngoma rwose, ati kandi ngarutse gutoranya, ati nimwisubireho mwiyininire, ati nimwiyinira, ati kandi yemwe, ati mwongere mwibuke ijambo nasezeranye namwe, ati navuganye namwe ko ntazabakoza isoni, ati mbese bimeze bite, ati nduwiteka, ati dore none aha ndihagurukiye, ati kandi nje guhindura, ati yemwe, ati dore impfu zitandukanye ziraje, ati nduwiteka, ati dore umweyo wanjye urakubuye, ati kandi Imana ije guhemba, kandi Imana ije guhana, izanye intara, Imana ije kugosora muri uyu mujyi wa Kigali ndetse no hanze, Imana iraje, igitwikirizo cyari kikuriho kikuvuyeho, kuvugana nanjye ngo ije kurobanura intama mu ihene. Ugenzure neza niba utari ihene, ugenzure neza niba uri intama, kandi ugenzure neza niba uko wahamagawe ariko ugihagaze. Hari ijambo rijya rivuga ngo nuhagaze agire gute, yirinda atagwa. Imana iri kuvugana nawe ngo ntugaruke, aya nizo kandi n'urukingo kandi n'umutuvura. Garuka, ubusharire bw'Imana butaragusharirira. Mbese warwaye ryari murokore, mbese wafashwe ute, Imana iragukeneye, ntabwo izihanganira ibyo bizira byawe, kuko Imana irashaka kongera kugutera ukabaho. Ati dore abakoze neza nje kubahemba, atarika abakoze nabi bo, ati dore yemwe mbashyize ku rutonde kandi ndabakubuye, ati ndabagaye, atariko nimwemera mukagaruka, ati nzabagirira ibambe n'imbabazi, ati kuko ndi Imana. Tumaje kubona abantu benshi babwiriza banyweye inzoga, tumaje kubona abantu benshi b'abapasteri bari guhagarara ku kinyoma, barangiza bakajya muri rogi bagasambana n'indaya, barangiza bakaza kutubwiriza ko gusambana ari icyaha kandi babirangije. Imana itugirire neza, ariko nje kubabwira ngo mu ntore Imana igarutse gutoranya. Ese wowe icyo gihe ntikiri bugusohorereho? Ese wowe bimeze bite? Yemwe ije kwigenzurira, ati dore ngeze kuri tere, ati ntago nitaye umuntu wese icyari cyo, ati kandi ntago nitaye buri cyiciro cyose umuntu arimo, ati nduwiteka ndivanguriye, ati dore urukungu ndushyize ukwago, ati kandi amasaka nayo nyashyize ukwayo, ati nimwezwe, ati ku gato no ku kanini, ati yemwe mwabagara, ati yemwe babapfapfa, ati ninde wabaroze. uwabuze umuranga yaheze iwabo kugira ngo ibirori byawe bigende neza, bise neza, bisabe ibintu bitandukanye, ariko byose ababijemo baguye isari, inzara ikabica, biba bitaye agaciro. Emmanuel Catering Service twakuzaniye igisubizo, aho dutekera ubukwe, ibiterane, amahugurwa, inama n'ibirori bitandukanye. Wivunika tubigusangisha aho wakoreye ibirori hose. Ikindi kandi tubafite ibikoresho bikodeshwa, aribyo shopping dish, amasahane, amasafuriya, imbabura n'ibindi. Dukorera mu gihugu cy'u Rwanda hose, ibiciro biri hasi cyane. Duhamagare cyangwa twandikire kuri 078 34 942 cyangwa 072 50 53 54 9. Emmanuel Catering Service, umukiriya n'umwami.
mwere hose mu bice bitandukanye by'isi, reka mvuge ngo amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo. Reka mwese twizere ko muri amahoro kandi Imana ikibarindiye mu buntu bwayo. Ariko kandi babwire ngo n'umwaka mushya muhire, turacyari mu ntangiriro, turacyari mu matariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2025. Reka tubifurize umwaka mushya muhire. Ikindi tubabwire ngo ushobora kuba umwaka wa 2024 utarakubereye neza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ariko birashoboka yuko haracyari icyizere yuko uyu mwaka wa 2025 wakwakiramo impinduka nziza, ibintu bikagenda neza. Cyari ibyiringiro ku giti cyatemwe cyangwa kigashuka, niko ijambo ry'Imana rivuga. Nawe rero ntugire ikibazo nubwo ubona ko waba waratemwe muri 2024, ariko haracyari ibyiringiro yuko 2025 washibuka nawe ugasika nk'abandi bose, kuko n'Imana byose ibitanga, kandi Imana ivubira ababi n'abeza. Ariko kandi ntabwo uri mubi, ndabizi. Imana ikugiye neza kandi igwa iby'umutima wawe wifuza. Banatwe mu biganiro byose tujya tunyuza kuri izi channel kugira ngo usange natwe umugisha Imana yatugeneye cyangwa se yatugeneye. Dushimye Imana rero ko Imana ikomeje kuturinda, namwe kabikomeje kubarinda. Reka dushimire wowe wakoze subscribe, tukubwire ngo Imana iguhe umugisha kandi warakoze cyane. Ariko kandi nawe utarakora subscribe, uyu ni wo mwanya kugira ngo nawe ukore subscribe, ujye ubana natwe mu biganiro byose tunyuzaho, kandi Imana izajya gushyikira. Dukeneye yuko abantu bose bamenya ukuri, kandi nibamenye ukuri niko kuzabatura, kandi ukuri ni ijambo ry'Imana, ukuri ni Yesu. Tumwe n'umubyeyi hano muramureba wambaye neza, ayo kandi wahamagawe n'Imana. Tagusuje mubyeyi. Yego, turabikirije mu izina rya Yesu. Meze neza? Ndashima Imana. Ko witonze cyane. No kubera Imana. 2025 kwitangira twitonze gake gake, tugenda gake gake cyane, ariko buri utitonze Imana yagukinja nta bintu byinshi. Imana sirakinje. Imana nta mikino ifite. Ni byose cyane rwose. Gutuma abantu banga Imana. Oya, ahubwo bayegere cyane itabemeza. Kaya tuzi ko Imana ari urukundo, ihora iteza amaboko ngo umuntu wese nazi. Oya, igihe cy'imikino cyararangiye. Reka ije gukura urukungu mu masaka, kuko ntago izakomeza kwihangana. Kandi ijambo rivuga ngo mureke urukungu n'amasaka bikurane byombi bigeze igihe cy'isarura. Twe twageze igihe cy'isarura se. Ahaha, umuririmbyi aherutse kurimba ngo ya ntibikabe gukeza abami babiri, niba ari Imana dukorera nimureke twerure. Imana irashaka ko twerura, rero nta bintu byinshi. Urakoze cyane. Imana ikeneye ko twerura. N'uyu ngo tugiye kugana mwamwumvishe. Reka tumusabe ariko kandi ababwire n'amazina kugira ngo tuganire nawe tuziranye. Ngiye ni Ben Nepo, murabizi. Mwebwe mwitwa bande? Muja wa Maria Vestina, uzwi ku izina rya Mama Emeline, Mama Vanessa, Mama Mugisha, Mama nyina w'umuntu. Imana ibaha umugisha. Ko uri umukozi w'Imana, Imana yambaye. Umukozi w'Imana, Imana ihagurukije muri iki kinyejana, kandi ndifuza kugendana nayo uko bikwiriye, izabimfashemo. Imana izabigufashamo. Atubwiye ngo ndi umukozi w'Imana, Imana ihagurukije muri kinyejana. Twahuye n'abakozi b'Imana benshi, twabanye nabo benshi batandukanye. Ni iki gishyashya uzanye gitandukanye n'icyo bazanye? Nje kubabwira ngo nibihane kandi bisubireho, bongere bezwe ku gato no ku kanini, kuko icyo Imana ishaka muri uyu mwaka birashoboka ko bayikinishije muri 2024, ariko nje kubabwira ngo noneho nibihane, kuko Imana nta mikino ifite 2025. Bivuze ngo rero birashoboka ko nabambanjirije bavugaga iby'ukuri, ntago nabatera ibuye, ahubwo icyo nsabye abanyarwanda nuko bezwa kandi bagatunganywa. Ntacyo nje kugabanya ku byo bavuze, nta n'icyo nje kongeraho ku byo bavuze, ariko ngewe icyo Uwiteka yantumye nicyo ndi buvuge, kuko yambwiye ngo abantu nibezwe, kuko bakabije kugira gute, bakabije kugomera Imana. Yego. Uravuze ngo nta gishyashya wazanye. Impamvu tukubwiye ngo twahuye n'abakozi benshi batandukanye, bavuga ko ari abakozi b'Imana, bavuga ko ari Imana ibatumye. Tubona n'abahanuzi batandukanye bavuga yuko bari guhanurira mu izina ry'Imana, cyangwa se ari Imana ibatumye. Hari umuntu ugize kwandika kuri komenti ku mukozi w'Imana umwe, wavugaga wari umeze nawe uje vuba muri no minsi, mbona avuze ngo nawe tuguteze iminsi ngo tuzare kutamera nk'abariye. Ukuntu yanditsemo
ngo nawe tuzabimenya neza nimba ari Imana iguhamagaye koko utameze nk'abariya. Urumva akantu yashyizemo bishatse kuvuga ko hari bariya uko bari bameze, hari nawe barashaka kureba imbere nimba koko atamera nk'abariya. Bishatse kuvuga iki? Hano twagiye tubona umwe muri bo, ntabwo nshaka kugenda mvuga amazina, wari umuhanuzi uzwi cyane, ageze numva ari kugenda abwiza ngo nta muhanuzi mu gihugu cy'u Rwanda. Nawe yitwa umuhanuzi, ariko azarikize ngo nta muhanuzi kiba mu gihugu cy'u Rwanda. Bishatse kuvuga ko nawe siwe. Atangiye kwihakana ya Mana yaje avuga ko imuhagurukije. Niyo Mana kubaje ngo n'ikihe kishyashya awuzanye aho ntuzamera nk'abari. Tujye gusubiza uwo muntu nubwo wundi atabasubije, uwo muntu wamusubize iki muri aka kanya? Oya, kuvuga ngo nta muhanuzi uri muri iki gihugu cy'u Rwanda aho yarabeshye. Ni ukuvuga ngo hari ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayali. Bivuze ngo rero mpamvu nari mvuze ngo nta n'igishyashya nta n'ibirenze ku by'abandi bavuze. Yego turabizi neza ko hari abahanuzi bari kwitirira izina ry'Imana barangiza bakavuga ko ari batumye ariko itabatumye. Nabo rero nababwira ngo ntibisubireho, nibamara kwisubiraho bumvira Imana bagendane nayo, kuko nabo ifite amaboko akomeye yo kubagirira neza. Ariko bivuze ngo nanjye hagurukije muri uyu mwanya, icyo nifuza no guhora nkizwa kandi nkagendera munsi y'ukuboko kwayo. Imana rero ibimfashemo kandi gire gute inshyigikire. Urashaka kugendera munsi y'ukuboko k'Uwiteka. Hari abagendera hejuru yako cyane rwose. Ibibaranga n'ibihe? Ibibaranga uwo muhanuzi azakugera imbere, namara kukugera imbere aguhanurira ati Imana irakwishe yumve ko ari uriho. Yego. Narangiza hanure ubuhanuzi bw'iterabwoba yibagiwe ko Imana ikicaye ku ntebe y'imbabazi. Bivuze ngo rero ijambo rijya rivuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Bivuze ngo rero uwo muhanuzi imbuto ze nizo zimuranga. Imana itugirire neza rero, nabasabira ngo bere imbuto nyinshi zigire gute zinagumeho mu gihe gisa nk'iki ngiki, kugira ngo Imana ibabone neza, ibashe kubashyigikira, yongere no kubagaruka. Ariko birashoboka, ibintu dushaka kwibaza, birashoboka yuko umuhanuzi wahamagawe yaje ahamagawe n'Imana, ageze hagati ahora na Dodane, kambyite gutyo, ahuye na Dodane aratsikira, ahita ajya mu rundi rwego, atabona umurongo yari arimo. Hari abaje agenda mu nzira, ageze mu nzira, ageze hagati abona indi nzira bishamitseho, abona kandi iby'Imana avuga ati nzakugereza, nabyo biratinze. Abona naca muri iyo nzira, abona aho birihuta biranagana. Uri kunyumva neza? Agezeho kandi kuko nabibona biranagana, nabibona binagenda neza, ariko hari inzira yavuyemo. Ese birashoboka ko wa muntu ubonye bya bintu binagana umaze kugera ahagera yaza agakomeza no muri ya nzira bigakunda, kifite na byindi binagana yafashe? Agomba kurekura ibyo binagana kuko birashira. Yarangiza akagira gute? Akajya kwa Yesu, kuko akanyura mu nzira ifunganye. Kuko kwa Yesu ni irembo rifunganye, ridapfa no kunyurwamo n'umuntu wese. Hari ijambo rivuga ngo kandi iyo nzira izaba iyo kwera n'iyo gukiranuka, ngo umugenzi naho yaba ari umuswa ntago azayiyoba. Bivuze ngo rero nubwo yiciriye inzira yarangiza akajya mu binagana, ariko uyu muntu nyirizina ndahamya ntashidikanya ko atayobeye yuko yaciye muri Dodani cyangwa yanyuze ku ruhande. Namugira inama rero yo kugira gute kugaruka, kuko natagaruka aho ngaho yanyuze binagana, Uwiteka arahareba n'ubundi ni hahanda azabimurutsa. Kuko yaramuhamagaye ntiyakora icyo umuhamagara umutegeka, arangije ajya kwirwanirira. Bivuze ngo rero Imana yamuhamagara uruzabibu rwiza, arangije ashaka kugira gute kwirwanirira. Bivuze ngo rero inama namugira nagaruke bikiri byiza, kandi agaruke amarembo agifunguye, kuko hari igihe kigiye kugera Uwiteka agakoresha igiti. Imana itugirire neza. Hari akantu tujya tuvuga ngo gukangura umuntu wisinzirije biravuna. Uyu muntu azi ijambo ry'Imana, ashobora gusanga nane kurusha. Uri kumva? Uyu muntu yahanuye kenshi, ashobora gusanga mu myaka ufite agukubye kabiri, kandi ari umuhanuzi.
uyu muntu kumugira inama ntahita kurebera mu myaka ufite n'igihe umaze iyo nama arayumva. Turabizi neza ko hari n'abatubwira ko bamaze imyaka 80 mu itorero, yarangiza akavuga tuko byasa kose Marie Rose ndamuzi yahanuye mureba niwe ngomba gukurikira wowe wa mwana wuje ejo bundi, ariko Imana ije guhemba no guhana ititaye ku muntu igihe amaze mu itorero cyangwa imyaka amaze. Nepo reka nkubwire, ngewe ejo bundi umwuka w'Imana yaransanze ndyamye mu gicuku cya nijoro, Uwiteka aransanga arangije arambwira ngo umuyaga mu itorero, umuyaga muri ADEPR, umuyaga urahushye. Arambwira ngo kandi ibi bintu bimbwirira abantu banjye, arambwira ngo kandi umuyaga ugeze mu bapasiteri urahushye, ugeze mu badiyakoni batakoze inshingano urahushye, bahagaze ku kinyoma cy'amagambo gusa. Irambwira ngo mbwire buri muntu wese ngo umuyaga urahushye, ititaye uko ameze, ititaye igikaya mukizemo, ititaye n'icyiciro arimo. Bivuze ngo rero ntago iyi Imana ikinishwa, nta nubwo igomba kwita ku cyiciro urimo, ntago ireba isura, ntago ireba uburanga. Nubwo abantu hari aho Imana yabakuye barangiza bakagira gute, bakadamarara bakumva ko bari icyo bakumva ko hari icyo bahagazeho, ariko nje kukubwira ngo icyo uhagazeho niba uzi yuko ari ikinyoma ugaruke kuko Uwiteka we ntacogoye kukureba ijisho ribi. Imana itugirire neza. Yego, Imana itugirire neza. Nshuti bavandimwe muduteze amatwi muri kano kanya, turabashimiye mukomeze mubane natwe muri kino kiganiro. Twinjiye mu gice cya kabiri kirimo ubutumwa Imana ibashyize ku mutima kugira ngo abo batangarize. Komeza baye natwe kandi ukomeze ukurikire ijambo ry'Imana. Numva ari gufashije ukumva ari impinduka ubonye mu bugingo, bisangize n'abandi. Turifuza yuko abantu bose bamenya ukuri. Reka tugusabe noneho usenga Imana, ukomeze utugezaho ubutumwa bwose kandi wisanzure imbere y'Imana. Ni karibu. Mana yacu, Mana nziza, Mana ikomeye, mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi, ndagushimye yuko ari wowe wateguye umunsi kugomba kubaho nshyigikira aya masaha n'uyu munota. Imbaraga z'umwuka wera nizibe kuri nge, nungwirize gukomera kandi ubane nanjye muri iki kiganiro. Nyemerera ntaba ari ngewe, ahubwo icyubaro cyawe kiganze mu mutima wanjye. Aya masaha rero reka ijambo ryawe rigaragare ku buzima bwanjye, kandi ibyo ngiye kuvuga bigira abo bihembura, bigira aho bikura abantu naho bibashyira kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze kuri Imana yumva gusenga none n'iteka ryose Yesu, amen. Hanyuma rero reka ntangire ndirimbo uyu muririmbyi ndimo kumva, nindangiza rata nkomeze. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Ngiyaba waruzi ubwenge, wakwitaye ku iherezo ryawe. Iyaba waruzi ubwenge, wakwitaye ku iherezo ryawe. Iyaba waruzi ubwenge, wakwitaye ku iherezo ryawe. Iyaba waruzi ubwenge, haleluya, wakwitaye ku iherezo ryawe. Mukristo yaba waruzi ubwenge, wakwitaye ku iherezo ryawe. Iyaba waruzi ubwenge, Imana ishimwe, wakwitaye ku iherezo, wakwitaye ku iherezo ryawe, wakwitaye ku iherezo, wakwitaye ku iherezo ryawe, wakwitaye ku iherezo ryawe. Amena. Amen. Nje kubwira umuntu wese unyumva rero, ngiyaba yarazi ubwenge, yakwitaye ku iherezo rye. Kandi muri uyu mwanya ndumva Imana iri kuvugana nanjye ngo mvuge ngo ibihe biraje. Ntumbaze ngo ibihe ni ibihe. Umubwiriza niwe wavuze neza ngo habaho igihe cyo gupfusha, hakabaho igihe cyo kurera, habaho igihe cyo gukundwa, hakabaho igihe cy'umubabaro. Igihe usohoyemo ntago nkizi, ariko reka mvuge ngo ibihe biraje. Noneho kuri babandi bagize gute, b'abakozi b'Imana,
bavuze ko ari abakozi b'Imana bakitirirwa izina ryayo. Ibihe biraje. Ariko ndagira ngo mvugane n'umuntu nyumva, mvuge ngo mbese ibi bihe uhagazemo cyangwa se ibi bihe Imana yaguhamagayemo ubihagazemo ute mu Kristo we? Ubihagazemo ute muririmbyi we? Ubihagazemo ute mu pasiteri we? Ubihagazemo ute ibi bihe? Imana itugirire neza. Hanyuma rero Imana irangije iri kuvugana nanjye ngo ije kurobanura intama mu ihene. Ugenzure neza niba utari ihene, ugenzure neza niba uri intama, kandi ugenzure neza niba uko wahamagawe ariko ugihagaze. Hari ijambo rijya rivuga ngo nuhagaze agire gute? Yirinda atagwa. Imana itugirire neza, Imana itwiteho. Ntangije umuririmbyi uvuga ngo yaba waruzi ubwenge wakwitaye ku iherezo ryawe. Hari abantu bari kwita ku by'isi cyane, yamara gusubizwa kumva karesheka kuyemo. Ariko reka nkubwire, itonde uyu mwe ugiye gukubura nawe utagukubura. Imana itugirire neza. Ibihe byo biraje kandi bisohoreye ku bantu, ntago bizigera bisohorera ku biti. Ariko se niba ibihe bije ubyitwayemo ute? Ufite imyiteguro ki? Mbese uri kubigenza ute? Imana itugirire neza. Tumaje kubona abantu benshi babwiriza banyweye inzoga, tumaje kubona abantu benshi b'abapasiteri bari guhagarara ku kinyoma, barangiza bakajya muri rogi bagasambana n'indaya, barangiza bakaza kutubwiriza ko gusambana ari icyaha kandi babirangije. Imana itugirire neza. Ariko nje kubabwira ngo mu ntore Imana igarutse gutoranya. Ese wowe icyo gihe ntikiri bugusohorereho? Ese wowe bimeze bite? Aho wowe ntiri bugutoranye? Abantu se wabwirije, ubutumwa se wavuze, ijambo se wabwirije ukabwira abantu ibyo kwihana. Nibutse abantu yuko imirimo ya nyuma ari izahesha iya mbere agaciro. Ese ubihagazemo ute? Abaririmbyi bari kuririmbira ku kinyoma, akaririmba yambaye ijipo, warangiza ikariso y'imbere irimo kugaragara. Ese muririmbyi we, ubwo nibwo butumwa uri kubwiriza? Kandi yarangiza akahagarara imbere ngo kugira ngo abantu bose bamubone. Uri kwiyereka abantu, ntacyo bazagufasha, ntacyo bazakumarira. Uyu munsi uri kubabaza umwami wawe. Ariko yaba waruzi ubwenge wakwitaye ku iherezo ryawe. Imana itugirire neza, Imana itwiteho. Uyu munsi wa none ubwibone buragwiriye. Abagabo bari guca inyuma abagore, barangiza bakumva ko nta kibazo. Yabona Imana nta kivuze cyangwa se itamukubise uyu munsi, yarangiza akabwiriza rwose akaririmba kumva nta kibazo. Ariko ibihe bigize gute? Bikugezeho. Hari ijambo rivuga ngo nzabakina ku mubyimba, ibyo mwatinyaga bibagezeho. Ariko mbonereho kubabwira ngo nimwihane, kubera ko urufatiro rw'Imana ruracyahagaze kandi rwanditsweho ngo Uwiteka azabe. Imana itugirire neza. Nje kubabwira ngo Imana iri kweza umugeni, kandi nje kubabwira ngo Imana ije gushyira ikimenyetso ku bayimenye bakayikorera by'ukuri. Ariko se genzura neza, uhagaze mu wuhe mwanya? Mbese ufite mirimo ki uzibutsa Imana ku munsi mubi? Imana itugirire neza. Ese n'uruhe rugero uri guhaba wabwirije? N'uruhe rugero uri gutanga mu bantu wabwirije cyangwa mu bantu wayoboye? Yesu nadushyigikire. Imana itugirire neza. Igengesere rero kandi witonde, kugira ngo uwo muyaga nawe utakugeraho, kugira ngo icyo gihe nawe kitagusohoraho. Mbese waba wararuhiye iki? Imana itugirire neza. Ijambo tugiye gusoma rero riri mu Byahishuwe 22 umurongo n'uwa 12. Rivuze ngo turasoma ayaho ivuga ngo dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngorore umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Haleluya, Imana ishimwe. Reka nongere ndisubira, araza vuba. Bivuze ngo rero yaza mu gitondo, yaza mu nkoko, yaza ejo nimugoroba, cyangwa se nanone aha yaza. Ariko riravuze ngo dore ndaza vuba, nzanye ingororano.
ngo kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. kandi Imana ntabwo izita ku byo wakoze mbere, ahubwo izita ku byo uri gukora uyu munsi wa none ibyizagusangamo. Imana nitugirire neza, yaguhamagaye uru ruzabibu rwiza, n'ubundi iri kukwinginga. uyu mwaka ni uwo kwitonda, warangiza ukagendera munsi y'ukuboko k'Uwiteka. Imana itugirire neza, Imana itwiteho, Imana iri kukwinginga kuko yaguhamagara uru ruzabibu rwiza, iri kuvugana nawe ngo niwongere ugaruke. Haleluya. Kuko Imana yaturemeye imirimo myiza, imirimo myiza yo gukiranuka, ariko igeze kuri tere iravuze ngo ndaza vuba. Imana ishimwe, ije kugororera umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. kandi ibyo wakoze urabizi, naho ntakwirirwa mbitondagura mu mazina, wowe urabizi, wowe n'Imana yawe mubiziranyeho. ariko ikigusaba ni umutima wawe wonyine wo kongera kwisuzuma ukigenzura. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. ibuka abo wabwirije, ibuka abo wadiyakonye, ibuka ineza y'Imana iguhamagara. uko yagusanze nuko wari umeze. Imana iri kukwibutsa ngo niwibuke. Imana ishimwe, usigaye ugenda wikinga abantu, ariko se abantu uzabikinga ugeze ryari? ariko Imana yo ntuzayikinga. Imana nitugirire neza, Imana igeze kuri tere. Haleluya. kandi Imana ije guhemba, kandi Imana ije guhana, izanye intara. Imana ije kugosora muri uyu mujyi wa Kigali ndetse no hanze. Imana iraje, igitwikirizo cyari kikuriho kikuvuyeho. nje kukubwira ngo rero itarenta yawe yo gukorera Imana watabitse niwongere uyitaburura aho wayishyize. ariko se uzaba mu bahembwa cyangwa se uzaba mu bagawa? Imana nitugirire neza kandi Imana itwiteho, kandi Imana iturengere. nje kukubwira rero ngo isuzume kandi wisubireho kugira ngo Imana igushyigikire kandi kugira ngo Imana ibane nawe. yantumye rero ngo mbabwire ngo nimugaruke. Haleluya. kuko hari ijambo rivuga ngo haracyariho ibyiringiro. Haleluya. ngo yuko igiti cyatemwa ngo cyakongera kigashibuka, ngo ndetse ngo iki giti ngo kikongera kwera imbuto nk'iza mbere. Imana ishimwe, Imana igeze kuri tere. Haleluya. kuko ntizihanganira ibyo ukora. Imana ishimwe, kandi ibyo byose byageze mu maso y'Imana, naho abantu batabibona. ibyo byageze mu maso y'Imana. Imana iri kukwinginga ngo nugaruke. Imana iri kuguhendahenda. yaguteje uburwayi ntiwabimenya, yagiye igusura ariko ntiwabimenya. Imana iri kuvugana nawe ngo nugaruke. kandi ni urukingo, kandi ni umutuvura. garuka, ubusharire bw'Imana butaragusharirira. mbese warwaye ryari murokore? mbese wafashwe ute? Imana iragukeneye, ntabwo izihanganira ibyo bizira byawe, kuko Imana irashaka kongera kugutera ukabaho. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana niwongere ibihe wagiranaga nayo, nurangiza wongere ugaruke. Aleluya, aleluya. Mana nyiricyubahiro, ndagushimiye Yesu, ndagushimiye. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. ati nimwumve banyarwanda, ati ndi Uwiteka, ati dore umweyo wanjye uje gukubura inkozi z'ibibi, ati nababigize akamenyero ndi Uwiteka, ati hari abo nciye rwose, ati ndi nyiribihe, ati dore nimungarukire, ati nzabagirira ibambe n'imbabazi ndi Uwiteka. ati kandi yemwe, ati ntama zose nizongere zinyure mu kuboko kwa sebuja, ati ndi nyiribihe. ati yemwe, ati igihe cy'isarura gishize, ati dore abakozi bose bazataha. ati mbese uzataha uri muntu ki? ati uzataha umeze ute? ati ndi Imana yifuhe. ati yemwe, ati sinzihanganira, ati ibyo muri gukorera muri uru Rwanda ndi Uwiteka. ati dore hari abo nje
guca ku ngoma rwose ati kandi ngarutse gutoranya ati nimwisubireho mwiyininire ati nimwiyinira ati kandi yemwe ati mwongere mwibuke ijambo nasezeranye namwe ati navuganye namwe ko ntazabakoza isoni ati mbese bimeze bite ati ndi Uwiteka ati dore none aha ndihagurukiye ati kandi nje guhindura ati yemwe ati dore impfu zitandukanye ziraje ati ndi Uwiteka ati dore umweyo wanjye urakubuye ati ndi nyiribihe ati dore abashaka guhembuka nje kubahembura ati ariko nimwisubireho ati kugira ngo ngendane namwe ati dore ndaje sintinze ati kandi buri wese mu rwe ruhande arambonye ati kuko ndi Imana ati yemwe ije kwigenzurira ati dore ngeze kuri tere ati ntago nitaye umuntu wese icyari cyo ati kandi ntago nitaye buri cyiciro cyose umuntu arimo ati ndi Uwiteka ndivanguriye ati dore urukungu ndushyize ukwago ati kandi amasaka nayo nyashyize ukwayo ati nimwezwe ati ku gato no ku kanini ati yemwe mwabagara ati yemwe babapfapfa ati ninde wabaroze ati ndi Uwiteka ati yemwe ati dore ukuboko kwanjye kurabanguye ati kandi nkababwira ngo abanjye ndabazi ati dore mbahetse ku mugongo wanjye ati dore ntacyo bazaba ati kuko mbafite mu mababa yanjye ati dore abakoze neza nje kubahemba atariko abakoze nabi bo ati dore yemwe mbashyize ku rutonde kandi ndabakubuye ati ndabagaye ati ariko nimwemera mukagaruka ati nzabagirira ibambe n'imbabazi ati kuko ndi Imana ati yemwe ati tari intambira kibi ati ndi Uwiteka ati kandi ndaje yemwe ati nimwisubireho mwiyinire ati kugira ngo mutagibwaho n'urubanza ati nimwakire guhemburwa nanjye ati wone Uwiteka uvuganye namwe Shalom. Uwiteka Imana niryo zina ryawe turagushimiye. Haleluya Yesu. Uri Imana y'amahoro, uri Imana igira neza bugacya bukira, turagushimiye turakubashye. Utubwira aragabanuka. Yesu shimwe. Nukomeza umwuzuze. Mu izina rya Yesu. Imbaraga n'amavuta ni umuganzo cyane. Nkuka ugikundira umonekaho cyane. Mu izina rya Yesu Kristo. Komeza umwuzuze ku manywa na nijoro kandi mu izina rya Yesu. Haleluya. Murinde kudohokerwa, murinde kubanukirwa, ahubwo amanywa na nijoro ujye uhora umuvubira mu izina rya Yesu. Imvura mu gihugu cyo mu ijuru ihoreye imujojobaho kuko uri Imana. Jambo ravuze ngo abanjye ndabazi ngo bafite ikimenyetso ngo cy'amaraso namenye ku musaraba igorogota. Uravuga ngo hafite ubayobora mu mwuka nabasigiye unyura ngo ahirwa bafite ikimenyetso cyanjye. Nukomeze dushyire ikimenyetso kandi ukomeze kutuzigama mu izina rya Yesu. Amen. Mavuta akomeza mu izina rya Yesu. Narindiho rero ngira abantu ngo nimwezwe kandi mwezwe ku gato no ku kanini kugira ngo mwere imbuto zanyu zigire gute zigumeho. Imana ishimwe rero kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nari nasomye amagambo meza avuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano. Wowe rero urimo kunyumva niwihanire kureka kuko Imana igize gute iragukunda. Kandi Imana ntago yaguhamagariye gukora ibibi ahubwo yaguhamagariye gukora ibyiza kugira ngo were imbuto nyinshi zigumeho. Ndangije mbabwira ngo ndabakunda ariko waba afashijwe n'iri jambo kandi akaba yumva yifuza guhindurwa naryo, akaba yumva yasubira mu cyiciro Imana yamuhamagayemo kugira ngo yongere yere imbuto zigumeho, uwo niwe tugiye gusengana Imana. Imana ibaha umugisha. Ngiye kubasengera Imana yongere ibambikwe imbaraga kandi yongere ibahembure bakomeze kugira ngo Imana yongere ibagarukeho, yongere isuka imbaraga ku buzima bwanyu. Mana data wa twese, Mana nkuru, Mana yo kwizerwa no kwiringirwa, fasha buri muntu wese wumvishira ijambo, uvuganye natwe mu ijambo uravuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano ngo kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. None rero hari abaciye bugufi bavuga ngo mbese Mana wadusanga tumeze dute? Nyemerera ubagereho, ubeze, ubatunganye kandi numara kubeza ubashyireho ikimenyetso cy'amaraso, ubambike imbaraga zidasanzwe, ubahembure
mu gihe gisa nk'iki ngiki, kandi ubahe guhindurwa n'umuburo wawe. Ubwo uje guhemba no guhana ubasange kuri tere yo guhembwa, kugira ngo izina ryawe rirusheho guhabwa icyubahiro. Urakoze kuri Imana yumva gusenga none n'iteka ryose Yesu, amen. Imana iguhe umugisha. Birashoboka ko wari ukeneye ko musengana, yakubona ku zihe nimero? Nimero yanjye iri no kuri WhatsApp ni 073 74 83 429. Reka nongere nsubiremo 073 74 83 429. Imana ibaha umugisha. Nawe Imana iguhe umugisha, tuzasubira ubutaha. Sawa sawa. uwabuze umuranga yaheze iwabo kugira ngo ibirori byawe bigende neza, bise neza, bisabe ibintu bitandukanye, ariko byose ababijemo baguye isari, inzara ikabica, biba bitaye agaciro. Emmanuel Catering Service twakuzaniye igisubizo, aho dutekera ubukwe, ibiterane, amahugurwa, inama n'ibirori bitandukanye. Wivunika tubigusangisha aho wakoreye ibirori hose. Ikindi kandi tubafitiye ibikoresho bikodeshwa, aribyo shopping dish, amasahane, amasafuriya, imbabura n'ibindi. Dukorera mu gihugu cy'u Rwanda hose, ibiciro biri hasi cyane. Duhamagare cyangwa twandikire kuri 078 31 942 cyangwa 072 50 53 54 9. Emmanuel Catering Service.